Mu gihe isi yose yari mu majune, iki cyamamare cyo nticyahagaritse guturitsa ibitwenge. Iyi nkuru tuyikesha umugabo witwa Mazimpeke wari utuye ku Rwezamenyo hafi yo kwa Minwa wa Maseka na Misa ya Kagahogo, utuye ku Rwezamenyo kuri ya Gihaha cya Gituza hafi ya Mbavu na Miyaga Ituna, hamwe abasizi n'abaryi bose binikirizaga igitaramo cy'abesa mbehe na ntango z'imiseke zisendereye inturire y'intende n'inkangaza y'inkashi ku munsi w'ibirori n'imburagihe mu rugo kwa Basyi 32, aho bavugirizaga imirishyo y'ingoma n'imirya y'inanga amanywa na nijoro. Mu gihe cye uyu mugabo Mazimpeke yari umwe mu batoni b'abasoresha bari bashinzwe kuzamura ubukungu n'umutekano by'ubwami bwose, uhereye mu majyaruguru ukageza mu majyepfo yabwo, udasize iburasira ndetse n'iburengerazuba bwaryo. Ubushongore n'ubukaka bw'uyu mugabo Mazimpeke mukuru wa Minwa bwaje kumenyekana neza ubwo inshuti ye magara yitwa Gihaha cya Gituza yaterwaga n'umwanzi akamusanga imbere mu matware ye anyuze mu gitembo bombi bakundaga gukoresha bajyanye amakoro ibwami kuyamurikira umwami Impanga wategekaga ubwo bwami bwose muri icyo gihe cyabo. Uyu Gihaha cya Gituza nawe yari umutoni w'akadasohoka wa Byima bya Mpanga na Gisenge cya Gahogo ka Minwa, murumuna wa Mazimpeke, akaba yari ateganye na mwami w'ibivugwa byose wahimbwe izina rya Kakeza. Uyu Kakeza akaba yari ashinzwe guca amateka nta mbebye. Nuko Gihaha cya Gituza abonye amaze guterwa bitunguranye, akusanya abagaragu be bose kugira ngo babashe guhosha izo ntwaro zifite ubumara bwica zari zazanywe na Miyaga mu rutundo yari azaniye umwami arunyujije kuri Byima bya Mpanga. Icyo gihe ubwo Gihaha cya Gituza yaterwaga na Mazimpeke yari ahari, dore ko yari azwiho icyitwa kurekereza cyane imfukire zose zazanwaga n'abahashyi b'ibiribwa byo mu ntaka ya byatsi na nkoko y'ishyamba, aho Magezi kizwi na bose w'ibirere yasesekazagaho ibijojo bye bya buri munsi. Aho gutabarana n'abandi ngo arwane, uyu mugabo Mazimpeke ntigeze abyitaho, ahubwo yakomeje kurekereza imitungo agambiriye kujyana amakoro menshi kugira ngo akunde yemerwe ibwami kurenza abandi basoresha bose bariho muri icyo gihe cye. Uyu mugabo Mazimpeke kandi nta niwe uzi neza iby'umugani ugira uti ibintu ni agahomamunwa. Uko byamugendekeye yagiye gusura umukwe we witwa Mugenzi yari atuye imahanga. Ibyamubayeho byamuteye kutazongera gusura abakobe ukundi. Uko byamugendekeye yaragiye gusura, nuko bamwakira neza baratarama biratinda gushyika mu gicuku rwagati. Nuko babonye ananiwe bajya kumushakira uburyamo ngo aruhuke, dore ko rwari urugendo rurerure rw'iminsi n'amezi agenda amanywa nijoro ataruhuka. Ikindi kandi akaba yarakundwaga cyane akanubahwa n'umukwe wiwe Mugenzi, uwo yari yaratemberereye ngo amusure baganire basabane. Mazimpeke ashyika mu buryamo yateguriwe n'abandi nabo bashyika mu bwabo nk'uko bari basanzwe. Hanyuma bigeze mu masaa 9:30 z'ijoro, Mazimpeke yiyumvamo ko akeneye kongera kunyeganyeza umunwa, dore ko yakundaga icyo kurya byabuze urugero. Si ibyo gusa, ahubwo yanakundaga kubobeza umuhogo wiwe kenshi gashoboka, yaba ari mu mirimo cyangwa se atanayirimo, yabaga azi neza ahantu yizigamiye akantu runaka ari buze gusamura igihe cyose bibaye ngombwa ko agira icyo akenera gushyira munsi y'imbavu. Maze Mazimpeke abonye bose bamaze gushyirwayo, yumva bimwanze mu nda, yigira inama yo gushaka icyo yashyira munsi y'imbavu nk'uko yari asanzwe amenyereye kubikorera iwe mu rugo ndetse n'ahandi hose yagendaga mu mirimo ye ya buri munsi. Maze arabyuka bucece agenda anyonyomba bunono agana aho yigeze kubona umwuzukuru we arengana urwabya rwuzuye ibyo kurya biryoshye n'intango y'amarwa yari umutsima. Iyi ntango kandi nta niyo yari yabaye nyirabayazana w'ibiganiro byose byatumye batarama bagatinda kugeza n'ubwo bari bagiye kurara inkera nta kugoheka namba. Nuko Mazimpeke akomeza kumenengana mu byumba byose arimo ashakisha aho rwa rwabya rwarengeye ndetse na ya ntango irimo ikiryoshye cyane baraye banywa, ari nacyo cyatumye adasinzira. Ku bw'amahirwe byombi aza kubigwaho byari biteretse, dore ko hatari kure cyane, ari hafi y'aho umwuzukuru we n'ubundi yari aryamye. Ariruhutsa yihanagura akokere kari kamaze kumurenga, ari nako azinga ishati bucece kugira ngo itaza kugira ikintu ikomaho kikagwa hasi bakamwumva bakamenya ibyo arimo. Nuko adatindiganije Mazimpeke ashora amaboko ye yombi muri rwa rwabya rurimo impengeri zahoberanye n'amafufu y'intofanyi nziza z'ibirayi by'u Rwagasabo. Ariko kubera ubwira bwinshi yari afite no gushyugumbwa cyane, arahusha kubita ku rugara rurameneka, nuko ibyarimo byose yumva byandagaye hasi bivanze n'indyo zikebana, ubundi akumva ibyahoze ari intombe byabaye isosi biramuyobera. Nuko yumvishe no mu kanwa byabaye intambara, amenyo yenda gukuka, arekeraho asingira ya ntango. Aratangira arayadukira, biratinda. Uko yakomezaga kugasomaho nta niko yumvaga inzara imwishe, akumva akumbuye ya nombe nubwo yaguye hasi. Nuko aracibura aca bugufi, atangira kugayagambya intoki hasi kugira ngo yumve yuko hari icyo yaramurayo, hanyuma agatangira akarya. Agikoza intoki hasi asanganirwa n'amenyo y'umushushwe, nuko urutoki bararubaruye n'urwari rusigaye ari ruzima. Yumva ibintu birahindutse, arazamura atangira kuzunguza intoki, yumva ikintu kiri kumwigiraho. Arangije arasakuza cyane, abari baryamye bose niko gushidukira hejuru bati sogokuru sogokuru baye iki? Acyumva ayo majwi avuga araruca ararumira ati ntacyo mbaye bana banjye, nimuryame musinzire, ejo mu gitondo nibwo tuzaganira, maze mbabwire intashyo n'impanuro za banyogosenge bantumye ngo mbazanire. Uko yababwiraga atyo nta niko yarwanaga na yambeba, nuko arayisingira yikubita iryinyo, nayo imukubita ijanja ku munwa, agwa agaramye ku nkingi y'umuryango, ubwenge burayoba. Nuko arara aho ngaho n'imbeba mu menyo. Bene urugo babyutse mu gitondo barahamusanga, basanga we n'imbeba babaye mahwi. Bamukozeho bati sogokuru, nawe arazanzamuka abyukira mu birere, boshye intambara igikomeje. Agiye kureba abona ni umuko we n'umukobwa we n'umwuzukuru we bamuri imbere, akubitwa n'inkuba. Umwuzukuru ati ese sogokuru nawe urya imbeba nk'injangwe? Atarasubiza umukwe ati se ko mbona intoki zabaraguritse byagenze bite? Abura ibyo avuga. Arongera ati se ko mbona iminwa yacikaguritse byagenze gute? Nabwo abura ibyo avuga. Nuko yitegereje ku ruhande abona rwa rwabya rwose rwabaraguritse n'ibyo kurya ntabyo. Arebye hirya ya ntango nayo yarimo umutsitsimuzo, abona irimo iramuhamagara. Bose babura icyo bavuga, baraceceka bararebana gusa. Umukwe nawe ahita yibwira ibyabaye nk'umuntu mukuru, ntiyongera kugira ikindi amubaza, aramwihorera. Barasohoka bose bajya mu mirimo. N'ikimwaro cyinshi bumaze gucya, Mazimpeke nawe ati ese ugira ngo uruzinduko ntirurangiriye aha ngaha? Abandi nabo bakibyumva ntibatindiganya kumusezerera, baramuherekeza arataha. Ariko agenda inzira yose yabuze aho areba, yibaza uko umwami ndetse na rubanda bazamufata nibaramuka bumvishe iby'iyo nkuru. Akiva imahanga ariko ataragera iwe, Mazimpeke ahura n'umwami Mpanga ari gutembera mu nkengero z'igihugu cye. Aramubaza ati se Mazimpeke urava he ukajya he? Nuko Mazimpeke asubiza umwami ati nyakubahwa mvuye imahanga gusura umukwe wanjye n'abuzukuru banjye. Umwami nawe aramubaza ati se imahanga wabonye y'iki cyatugirira akamaro? Mazimpeke mu gusubiza aravuga ati iby'imahanga byose ni agahomamunwa. Nuko bagikomeje kuganira, ariko kandi umwami ataragira byinshi abaza Mazimpeke ku bijyanye n'uruzinduko rwe. Mazimpeke abaza umwami ati ariko nyagasani kera nkiri umwana banyitaga ngo iki? Nuko umwami Mpanga aramwitegereza cyane, arangije amusubiza amwenyura ati erega barabivuze ko izina ry'umuntu n'ubundi wahoze uri Rwesamadongo kuva kera. Nuko Mazimpeke ngo arite mu gutwi, arakwenkwenuka cyane biratinda. Aho azanzamukiye yiyibye ibitwenge byendaga kumumena imbavu no kumutanya inzasaya, asubiza umwami Mpanga ati burya ndi icyamamare. Mazimpeke akimara kuvuga atyo, umwami aramuhindukirana n'uburakari bwinshi ati ngaho nsobanurira impamvu wasize Giha cya Gituza ari ku rugamba, hanyuma wowe ugakomeza urutundo ndetse ukagerekaho no kujya gusura abakwe, ugasiga urugamba ruhinanye abandi bose batabaye, wowe ukajya kurya no kunywa no kwinezeza uko ushaka. Mazimpeke abyumvisha acurika umutwe abura icyo avuga. Nuko umwami yungamo ati dore twese turatabaye, ngwino tugende nawe sindi bugusige, kuko urugamba rwaziye Giha cya Gituza nawe ntirwagusiga amahoro. Ako kanya bahita bagenda, bageze imbere gatoya bahura na Byima, dore ko Byima na Mazimpeke aribo bari bashinzwe kurinda igitembo cya Gihaha, bakaba ari nabo bari bakabije kuyongobeza cyane za ntwaro z'ubumara zazaga zihetswe na miyaga. Nuko bamaze kugera aho urugamba rubera, umwami ateranya abahari bose harimo Byima ndetse na Mazimpeke n'izindi ngabo zose zo mu bwami bwa Mpanga. Inama irakorana biratinda, umwami n'abatware be bemeza yuko miyaga atazongera kuzana urutundo rutasuzumwe neza mu bwami bwose buyobowe na Mpanga uhereye kwa Giha cya Gituza. Nuko Mazimpeke na Byima bumvise iby'iyo myanzuro batera utwatsi umusomyi w'imyanzuro y'inama bati Ayo ni ayawe, twe ntituzahwema gusingiza Miyaga n'igaburo rye. Bakivuga batyo, abaje mu nama bose bababazwa n'iryo jambo, barangije barabafata barabafunga. Hanyuma abagabo babiri mu bari bitabiriye iyo nama biyemeza yuko bazajya bahora bafashe imikwege ishinzwe gufunga inzugi z'imiryango ya gereza. Nuko mu buryo butunguranye abo bagabo bombi bariyumvira cyane kubera icyo gihano kitoroshye bari bamaze gufatirwa, barimo bibaza ukuntu bazabaho nta kubasha kurya cyangwa se kunywa icyo ushatse nk'uko bari basanzwe babikora, birabashobera. Hashize akanya Mazimpeke aterura amagambo ati: "Akasakumiro ahubwo ni agapfukamunwa rwose." N'amajune menshi akibyibazaho cyane, ariko kandi yanga kuripfana, abaza ku byerekeranye n'iyo ngingo y'imirire n'iminywere. Nuko baramusubiza bati: "Humura, ibyo kurya no kunywa uzajya ubibona nk'uko bisanzwe, nta gihindutse. Icy'ingenzi ni uko uzaba ufungiranye mu kazu gatoya k'imfunganwa, aho utazagaragara cyane n'aho utabasha kwinyagambura nk'uko wari usanzwe winyagambura." Mazimpeke ngo abyumve agira ngo arumviranye, arongera arababaza, ariko kandi bongera babimusubiramo nk'uko bamubwiye mbere. Nuko kwihangana biramunanira, aramwenyura, kumwenyura biramunanira nabyo, araturika araseka. Byima bari kumwe nawe ntiyasigara, bimubera uko. Bombi barashwanyuka ntibiyibuka, imbavu zirifora, inkwenene niko ari yose. Kakeza n'abasyi be bose bajya ahabona, icyokere kirabarenga, imikaya irarega, inzasaya ziraguka, amatwi aranyeganyega, akayaga gaca hose, rubura gica reka sinakubwira. Nuko abari aho ngaho bose bitegereza ibirimo biraba, bararanganya amaso hirya no hino, hepfo haruguru, hasi hejuru, babona nta kibaye, bibaza impamvu bari guseka. Baratungurwa cyane kuko bibwiraga yuko bagiye kurira no kuboroga kugira ngo bakunde bababarirwe, basabe imbabazi kuri Nyagasani umwami wabo Mpanga. Ibyo birangiye abitabiriye inama bose birabababaza cyane, bataha bashujura bibaza ku by'uwo mugabo Mazimpeke utagira ubwenge, umugabo baha ibihano agaseka aho kubabara cyangwa se ngo arire, ugasanga ni umugabo ushyira imbere ibyo kurya no kunywa gusa akarenzaho guseka, ntamenye igihe gikwiriye n'ikidakwiriye, umugabo umeze nk'uruhinja utazi gutandukanya akazi n'akazizi icyo ari cyo. Ngayo nguko rero uzajya ukunda kumva abantu benshi bamuvuga, abandi bamwirahire, abasigaye nabo bamuceho umugani bati: "Niwe katabirora bavuze."